bana kuza kazi kenshi tubimenye ni byari kuzi cyo Turabamenyesha ko tubigura ku mafaranga gushimisha ku buryo bagura mu etage. Ibyuma bishaje n'ibikweto bishaje. Ebe turabamenyesha ko mugomba kuza kugurisha ibyuma hano. Umuntu wundi bakayafukije. Ngoma. Abakubitwa n'inkuba bakagenda ubutagaruka. Uri kuboroga aho ngaho wambwawe reba kuva mu gitondo kugera saa cyenda ari ibyuma tumaze kubona ariko njye turimo uri turimo se wagicucu we turimo turi he nuko hiyuzure n'ibikweto gusa ubu ni twari byabikwetura gusa ahubwo mwa ibyuma bishaje turabigura ku mafaranga menshi sabano abantu ntago bagura guhura abateterwa wagize ngo we ntiwanamugurisha umubonyesha hara hantu njye numva ngo mu myoza za hehe urumva ngo bagiraga basi baracuruza amaso gabantu ngo mushigaraga imisi ibyuma bishaje n'ibikweto bishaje ibyuma bishaje na mushinga se ni ayi ariko wari wabona imbwa turasurira mu mazi awe ntayibona ni yakuririje wanyira yimbwa we aho hantu uri kuvuga bacuruzaga amaso uzi kuhagera byo byonyine akazi kawe ni ugushaka inyumba reka guceka intege twe ibyuma bishaje n'ibikweto bishaje ibyuma ibyuma bishaje n'ibikweto bishaje Mande ni kujorere. Nkubwira akantu kamwe urumva? Ugomba gushyira mu mutwe wawe. Ariko ubundi kucyabantu yo bagiye gusoba sha badasoba. Bagatagira gari wenyine sha. Niko. Ugosha. Yee. Umuntu aje. None se ubu turaba ugutse. Agusoba kwa. Sanje zamena guyu mutwe wahora ni. Kwa kwanzigami. Ariko Ariko ni mugoroba cyarekezo nkuru zawe ni mugoroba iraporo yariyo oya yarwa kwa ahubwo se mwari giye kanukazi kazana ducize akase ariko akazi kazagukiza wagicucuye reba turi kuva mu gitondo kugira sangahe ukuntu bimezesha mana aka kazi njye ndi kubona nta kigenda mwana bivuyemo kandi kubona nta kigenda rwose ngo nibikweto gusa nawe nta n'ibyuma reka nibyo biriya byongura njye nibikweto byuzuriyemo hariya gusa ahubwo se mwana wa mama kubona ibintu biri kwanga aka kazi twakaretse urakareka uje kwiba twakavuyemo urakareka uje kwiba uyu ndiba se ntabwo nakwiba kansiga mugenda ariko ibyo ni ibi ariko reba akazi urajyamo ukabona urwawe ukabona inda ye ya 200 ibyo ndabyumva ntakigenda rwose oya reka nkubwire akazi keza kaguhesha akazi kabi kaguhesha keza akazi kabi kaguhesha keza akeza kaguhesha keza nyine oya ariko nyine reka nkubwire tujye dutekereza ibintu nk'abantu b'abagabo ibi bintu urabona uzabishobora utabishobora se ntiwazindutse mu gito ubuze umuntu uhari bangahe ahangaha hano nta n'inoti ya 300 tujyane na shawe umva se mbahubwire ikintu kimwe ko sibyo ndabishaka sha ndabishaka ndabibona umva kubwira umushinga wo gushinga ikigori ariko uwo uhuze ukuna kutanatekereza gusa umbana n'umuntu urashimuta surashimuta umva se ushimuta cyangwa dushari igishimusi usa nk'icyicanyi wewe bana gushimuta umva se garuka ariko tubanze tubivuga ariko ukuntu iyo ikigoryi urasha gushimuta mwese turakora iki koko mwizukuri fata tugenda ariko umva nkubwira akantu sibyo urabona mu mafilime barashimuta bakicucuwe bakabaha amafaranga twebwe ntabwo twabashimuta bakaduha amafaranga kuri ikigoryi
Si kwa muga ni mwe. Reba nga ya firme tukore turebye kwa nuza. Iya ya. Ya ungu ba. Kwanzi kamye. Iya ya ungu ba. Akuzi kwa shimu sumu. Kibazo rero. Chanawe. Nganu mwe. Oye kushimu tao tukwa shimu. Kwa mwa faranga. Hala mwa faranga huko. Reba. Kanyu. Mwini lalu kanyu manayu mwa basu kusaka techerizu. Iya. Urumva. Mwini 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 Vitalii mwana magana tatu. Unulisi urashimuta, urashimuta hei. He? Turashimuta. Anumu muka li tesa hano na hot kwa abo na hano tuvetura bikwana. Ha ha. Yutu. Ariko. Ariko wake. Mufasi. Jebula nangijunza nyumu shinga uka ufobia. Kande na abu genju jiru. Ariko kwa mga ni muma firima honi babikwana. Bana bikwana. Ugashimutu munu waka kushaka wakute ni ya mafara. Chane. Zero zero. Kwa hetu kwa ita bichiri. Ba, ba, none sibyo reba. Ehe, uyu. Reba, uyu uyu ntago twamuhera. Ah, harekarekarek. Ura mukobwa. Aha, uziko isura muza ari. Ako afite amafaranga. Uri kibagomba kuyatuzanira. Isura muza. Ariko reba, bazire. Urumva? Alaya. Muzerwe mameza bite? Chore! Mwana wawe ndashaka miliyoni 100. Urukwibara kuza no batutaje. Ari kukumva ngo ni wewe. Umbureko. Uramuko. Ise ni numukira afite ibitumo. Urumva? Umvase. Ibintu byose ngiye ngo injira mu njira akazi. Urumva? Namaze kukitegura. Ubunaguza umuti. Ariko bira wana bitabira. Ubunaguza umuti ngiye ndakubwiza naguza umuti. Ariko ajoreka. Wa undi tumu muneta singira. Vyishuko. Fu. Ndewe fite nagiye kumuganga urumva? Iyo umva sikire kunja. Kimira. Kimira we. Aho eh. Ari kikwisha sha ko hagira ni ko hagira ni kigugusha. Chavuye. Umva sa. Umva ni byo. Uriya sinone. Siburiya. Ni byo nandi kukubira. Jewe umuti nawo ndewe ufite. Umva kwanjye. Ntakwere. Ce faci cu tine? Nu mă gândesc. Nu mă gândesc. Nu mă gândesc. Nu mă Sikwamugani. Ubundi kwibaza. Uratuhamagara kuki? Ubwenge bwacu.
kubona ko muri filime iyo washe munsi umuntu bagabafite nimero za arabahamaga ese tugira telefone nayo ufite ako byo mwana baba afite mani bako twewe ntacyo mbahubwo kugira umuntu kwemeje akazi tunakama maze ko ni inyana man icyo kintu cyo turi bupe umenye ngo turushaka amafaranga miliyoni ijana baraguha ntabwo uzabona izindi ndi nyana to ari bari uri gukora wiki umva umva reka ngugire inama niyo mwarwe yego kwebwe nta telefone dufite nayo ahubwo twiyamamaze tuvuge iwawe twashimu ndi iwawe oya ntabwo kibitse kwe twiyamamaze tuvuge ati twashimu si umuntu dushaka amafaranga urebe niba batarayaga akuzi ko kuko ubundi muri wa mugani business yawe ugomba sindamubwira agasimo njye nkurusha ubwe business yawe ubundi ugomba kuyamamaza ubundi business yawe ni ukuyamamaza ijana kuri ijana umva se ubundi hano nta tele oya reka nkwere urajya kurasa yewe oya kwashi ishize wajye tutuze hano ngaha muri uyu musozi urumva n'indi y'ubukungu tujye mu muhanda oya nkana kari agashato nkwere hatagira n'umuntu umubona hisha hisha kugira n'umuntu uza ukamubona hisha Ugatanga oda, eh? Oda, eh? Nashimuse? Yes. Uwari ko mfite amamiliyoni, nturi kubibona? Muratanga munsi w'umukingo mu shamba rya Budi. Bagicucu we, ubwo n'ubwo bahita badufata. Bahita n'ubwo nta n'ubwo ubona ko mu mafilimu. Ahubwo ibyo ntago bihagije. Urumva? Reka nkwereke. Ugumye kuvuga ishyamba rya Budi, bahita badusangamo. Cya hano, nanjye nca. Urumva? Oya. Ahubwo, wewe uca hano nca. Oya, umva se. Hazi ko icyo ushaka. None sinzira si subira hatu vuye. Uje cyo cyari ko cyo. Ntari bi. Ntacyo bitwaye. Ubuni sawa. Cyari. Ndo bitagaruka ka. Rusha. Tumara ka sha. Kiragi. Kiteterwa ahubwo kaze nkwe. Ngiye kugenda. Umva, kiracyana ngo ninge kubanza nta gisuzu. Kuko kiragicucu cyarabibyibagiwe. Ariko se kibona ndi waduhereza ama miliyoni ijana kuri kurura mukobwa kanze nkwereke byatsi bwa buze wewe bose uyu munsi arahemba koko ibintu byakomeye iyo tugiye kwahira tukabura ubwatsi baraduha komera muguru we muguru muguru Ibyo ngasanga ibyo bitera. Asange ni zero zero. Kati nkwereke icyo nkora. Kose rubanda biranebe cyari gutaburura. Cyangwa sha ni iki ni ikinyana bibye batabye hariye. Ziramboga nange ndazirya ho tu. Ugiye ati kwa ubu hano asubira. Ana, wa gitutu ubundi wayihuta. Kugwa kwa nugiye. Ako se nkawo wari kugwa kwa nugiye.
turatuvuze ko tujye kwamamaza ubano nuko ubano so aho nuko abamaza ariko sha mbana mwe uri kikori waruje gukora iki uri kikori waruje gukora waruje gukora iki wewe so waruje gukora iki waruje gukora iki sinzuko tumaze kuvugana ko tujye kwamamaza kwamama uri uko kwamamariza hano oya reka ndavuga reka mugire nakubwira gakari umuntu kiza n'iki bibengeze ariko ni umuntu gukisa kuba ari kiza aho ni kiza ntago mbigaruka umva ahubwo ntago umuntu anga reka nkwere oya umva reka tumususu urahera inyuma mpera imbere Ah, ok, tu mă vori de cu sawasha. Tu zari! Tu zari! Tu zari! Tu zari! Umbas! Onde itonde ni mbere nkaje inyuma ni inyuma nkaje imbere ntacu eh kwakanya vubanye za munzira nyine se ko kuvuga nta kwanya kuri umva sa hani imbere na hanjye kwakanya vubanye kwakanya umva kwakanya banzo muzi ture kujya binare neza uri kupita fresh umva sa kuri aga pira ni pretse gato mwere ariko turi umuntu kumuzitura ibintu biratse abantu kumuzitura icyo sha urangura icyo sha urangura kuzima gitoka gitoka sikore gitoka sha gitoka ngeza Rabijamagamuji, Nana Kakwango. Nibi Misha Kokomana, you go on the Sunday. Hey, go ahead. Does the barbanzi riches the man Yagasani Kukunaji Kunatarata, Kumbi, the Nizumana, Bosi, when only Sinibaji, she was going in Jabara?